ibyo bintu byose biguhagaze imbere you can't. Ijambo ritwereka ko nta na kimwe umwana w'umuntu yakwigeza, byose ni Imana. Ariko iyo tuvuga niyo tudaha umwana. Umva rero ibyo avuga hasi, ahubwo ibyo mwari mukwiye kuvuga nibi ngo umwami Imana nibishaka tuzarama. Mu yandi magambo ni intiza ubuzima, kandi tuzakora dutya dukore dutya. Bivuze iki? Umwami Imana nabishaka. Habanza Imana utarabanza izo gahunda zawe. Ikindi, ariko dore murirata nibyo mudashobora kwigezaho. Ibyo umwaka utanya uzabyigezaho. Iyo business atayigufashije ntabwo wabyigezaho. Uko gutwita muravuga ngo kubera ko nwite sinagenda, atagufashije kumubyara ntabwo wamubyara. Umva icyanyu wa pastor. Ariko dore mwirata nibyo mudashobora kwigezaho, bene iyo myirato yose ni mibi. Nukuzi gukora neza ntabikore bimubera icyaha. Iyo myirato ntabwo ari jewe, ijambo ryise imyirato. Iyi Imana ibona wikubitse iburyo wikubitse ibumoso wigarura, ntabwo bya pastor byaranani. Njya gusoma ijambo nkasinzira, iyo ngiye gusenga ndababara amavi, iyo ndebye filme birakunda. Imana ibyita imyirato, niko ijambo rivuze, ntabwo ari Julienne. Ibyita imyirato ngo kandi iyo myirato ni mibi, ngo kuko uzi gukora neza ntabikore ni icyaha. Ibyita icyaha kuko uzi gukora neza, uzi ko gusenga ari ngombwa. Ijambo rigomba kubanza you know what to do, uzi icyo gukora. Urabizi kugora ubyaro utarusengeye, urabizi ko urugo rwawe ruguke, urabizi ko kwihangana ari ngombwa. Nicyo utazi ngo rero iyo utabikoze bibi icyaha. Pastor nibyo.